ikigo gishinzwe ubuzima RBC kimaze gutahura abarwayi babiri twasanzemo indwara y'ubushita bw'inkende ariyo mpox. Hakaba harimo umugore ufite imyaka 33 n'umugabo ufite imyaka 34, bose bari kwitabwaho n'abaganga. Abarwayi bose uko ari babiri twasanze yuko bagiye bakunze kugira ingendo mu gihugu cy'abaturanyi cya DRC. Indwara y'ubushita bw'inkende cyangwa se mpox ni indwara imaze iminsi igaragara mu bihugu bitandukanye, ikaba ari indwara yandura cyane binyuze mu gukora ku muntu waba ufite uburwayi cyangwa se gukora ku matembabuzi y'umuntu waba ufite ubwo burwayi. Akaba ari indwara none ishobora kwandura mu buryo bw'imibonano mpuzabitsina, gusomana cyangwa se gusuhuzanya n'umuntu waba ufite ubwo burwayi. Indwara ya mpox ikunze kugaragazwa n'ibimenyetso bitandukanye, muri byo harimo kugira ibiheri ku mubiri biryaryata bikunze gufata imyanya ndangagitsina, bigafata mu maso, bigafata mu biganza no mu maguru. Ibindi bimenyetso bikunze kugaragaza ku muntu ufite urwego rwa mpox harimo kugira umuriro, harimo kubabara umutwe, harimo kuribwa mu ngingo, harimo no kugira amasazi. Twashikariza rero abantu bose ingamba zitandukanye kugira ngo bashobore kwirinda uburwayi, kuko kwirinda bishoboka. Muri zo harimo kwirinda kugira imibonano mpuzabitsina n'umuntu ari we wese waba ufite ibyo bimenyetso. Nanone twashikariza abantu gukomeza kugira umucyo wo gukaraba intoki ukoresheje amazi n'isabune. Kuva igihe iki cyorezo cyatangira cyane cyane mu gihugu cy'abaturanyi, twashyizeho ingamba zitandukanye. Muri zo harimo gushyiraho itsinda ry'abaganga bari gusuzuma bakabaza ibibazo bijyanye n'uburwayi. Muri ubwo buryo ni nabwo twashoboye gutahura umwe mu barwayi bagaragaye, kuko twasanze afite ibimenyetso akimara kujya ku mupaka biba ngombwa ko tumukurikirana no kugira ngo tumuvure. Iyi ndwara kugeza ubu ngubu irigaragaza yuko mu barwayi bose ugereranyije mu gihugu cy'abaturanyi hamaze gupfa abageza ku 8. Wumva ko ntabwo ifite mu by'ukuri ubukana bukabije. Ngayo nguko rero nk'uko mubyumvise, twatewe no gusenga cyane. Iyi ndwara ntabwo yoroshye nk'uko mubyumvise bivugwa. Hanyuma mu ncamake ushobora kuba wibaza uti se iyi ndwara ya mpox ni indwara bwoko ki? Indwara y'ubushita bw'inkende ni indwara iterwa na virusi yitwa mpox cyangwa se monkey pox. Iyi ndwara yagiye igaragara hirya no hino ku isi kuva mu mwaka w'ibihumbi 2022. Hashize imyaka ibiri iyi ndwara igaragaye kuri iyi isi. Nubwo bwose mpox yandura, kuyirinda birashoboka cyane. Hanyuma bivuze ko tugomba kwirinda tugafatanya rwose, uyirinze birashoboka ko utayandura. Ibimenyetso biranga mpox ni ibi bikurikira. Icya mbere, kugira ibiheri bimeze nk'ubushye bigaragara ku mubiri w'umuntu, hanyuma bibabaza cyane. Ibyo biheri biba bimeze nk'ubushye bigaragara ku mubiri w'umuntu bikamutera kumva ashaka kwishimagura. Ikindi kimenyetso cya kabiri, kugira umuriro mwinshi urengeje 38 n'ibice 5. Ubushyuhe rero iyo bufite umubiri uri hejuru ya 38 n'ibice 5 byanze bikunze ufite ikibazo. Iki nacyo ni ikimenyetso gishobora kukugaragariza ko ufite uburwayi. Kubyimba mu nsina z'amatwi. Mu nsina z'amatwi harabyimba. Ikindi kimenyetso ni ukubabara umugongo n'imikaya. Kubabara umugongo n'imikaya, n'uwumva uri kubabara umugongo n'imikaya cyangwa se ukaba ufite n'ibi bimenyetso byose bigaragaye hano hejuru tumaze kubabwira,
uzahite wihutira kujya kwa muganga kugira ngo bagusuzume hanyuma tukomeze kwirinda iyi ndwara. Ikindi kugira amasazi menshi. Uyu muntu urwaye iyi ndwara ya mpox agaragazwa no kugira amasazi kuri we. Hanyuma ikindi cya nyuma ni ukubabara umutwe bikabije. Kubabara umutwe bikabije nacyo ni ikimenyetso kigaragaza umuntu wanduye iyi ndwara y'ubushita bw'inkende cyangwa se mpox. Uwanduye mpox atangira kugaragaza ibimenyetso byayo hagati y'iminsi 2 na 19 nyuma yo kuyandura. Hanyuma waba wibaza uti se ni gute yandura bigenda bite kugira ngo umuntu ayandure? Uko mpox yandura, umuntu wese ashobora kwandura mpox binyuze mu gukora ku muntu uyirwaye cyangwa amatembabuzi y'uyirwaye. Ibi bishobora kuba mu gihe habayeho gukora imibonano mpuzabitsina cyangwa se gusomana cyangwa se gusuhuzanya mu ntoki, ugasuhuzanya n'umuntu uyirwaye kandi nta suku wenda amaze gukorera intoki ze. Ariya matembabuzi rero ava mu mubiri wiwe ashobora kukwanduza. Hanyuma ibyago byo kwandura mpox binyuze mu gukora ku bintu abayirwaye bakozeho ni bike ugereranyije no gukora ku muntu uyirwaye. Aya ni ya mahirwe nyine hari makeya agaragara ko iyi ndwara kuyirinda bishoboka. Ikintu umuntu yakozeho uyirwaye amahirwe hari yo kuba wayandura wowe uyikoze utayirwaye ni make ugereranyije no kuba wamukoraho cyangwa se mwasuhuzanya cyangwa se mugakora ibi tumaze kubabwira hejuru, harimo gukora imibonano mpuzabitsina, gusomana ndetse no gusuhuzanya. Abantu bafite ibyago byinshi byo kwandura mpox ni aba bakurikira: abakora umwuga wo kwicuruza, abaryamana bahuje ibitsina, abakora kwa muganga, abakora ingendo mu duce twagaragayemo indwara. Uduce twagaragayemo indwara ndaje ndatubabwira mu kanya gatoya, mube mwihanganyeho hanyuma komeza nyine wumve iyi video kugeza irangiye kugira ngo usobanukirwe iby'iyi ndwara ya mpox. Uburyo bwo kwirinda mpox ni ubuhe? Ubu dore uburyo bwagufasha kugira ngo uyirinde utazava ugira ibyago byo kuba wayandura ndetse ukaba wayanduza n'abandi. Minisiteri y'ubuzima irashishikariza abaturarwanda bose, abantu bose, kwirinda indwara y'ubushita bw'inkende hitabirwa ku ngamba z'ubwirinzi zikurikira: icya mbere, kwirinda gukora ku muntu wagaragaje ibimenyetso by'iyi ndwara; icya kabiri, kwirinda gukora ku bikoresho by'umuntu urwaye iyi ndwara; icya gatatu, kwirinda gukorana imibonano mpuzabitsina n'umuntu wagaragaje ibimenyetso by'indwara ya mpox; ikindi, gukaraba intoki neza ukoresheje amazi meza n'isabune. Ibi bintu ntabwo bigoye bavandimwe banyarwanda, abanyarwandakazi, ibi bintu biroroshye cyane. Niyo mpamvu ari byiza ko tuyirinda, niyo mpamvu tugomba gufatanya twese hamwe kugira ngo iyi ndwara ireke gukomeza gukwirakwira muri twe. Mwabonye ko ari indwara mbi cyane, ari indwara izahaza umuntu ku buryo bukabije. Mu gihe ugaragaje ibimenyetso bya mpox
ihutire kujya kwa muganga kandi utanga amakuru ku nzego zibishinzwe umenyekanishe abo mwahuye ukeka ko waba warabanduje abantu bo wumva ukeka ko waba waranduje abantu mwarahuye nyuma y'uko ubonye ko iyi ndwara ushobora kuba uyanduye garagaza amakuru y'abantu mwahuye ukabukeka ko waba warabanduje kugira ngo nabo bakurikiranwe hakiri kare iyi ndwara rero murabyumvise ko ari indwara ikomeye ariko nanone kuyirinda ni ibintu bishoboka cyane iyi ndwara rero irimo iragaragara cyane cyane mu burasirazuba bwa Afurika cyane cyane niho iri gukunda kugaragara aho abantu cyane bari guturuka muri ibi bihugu bikikije u Rwanda nka Repubulika Iharanira Demokarasi ya Congo ndetse na Tanzania, Kenya ndetse n'u Burundi niho iyi ndwara yiganje cyane ku itariki ya mbere z'ukwezi kwa munani nibwo umuntu wa mbere bigaragara ko yagaragaye mu gihugu cya Kenya wagaragaje ibimenyetso by'iyi ndwara bigaragara ko yayanduye hanyuma mu Rwanda hari abantu babiri bagaragaye bwa mbere ku itariki 27 z'ukwa karindwi 2024 mu gihugu cy'u Burundi kugeza ubu hamaze kugaragara abantu barenga 8 banduye indwara ya Mpox murumva ko iyi ndwara rero yibasiriye cyane cyane muri ibi bihugu bituranye n'u Rwanda ibihugu by'iburasirazuba bwa Afurika bivuze ngo rero twirinde kandi turinde na bagenzi bacu turinde n'abacu tuyihashye kugira ngo idakomeza gukwirakwira igakwirakwira bikarangira igeze ku rwego nk'urwa COVID murabizi ko COVID ni indwara yazahaje igihugu ndetse n'isi yose akaba ari indwara yahungabanyije ubukungu bw'igihugu ndetse n'ubukungu bw'isi ni indwara yagize ingaruka nyinshi cyane nta muntu utabizi ubwo rero reka dutangire amakuru ku gihe twirinde indwara kugira ngo dukomeze kugira ubuzima bwiza buzira umuze ndagusaba gukora subscribe ndagusaba gukanda like ndetse kandi no muri comment kugira ngo uvuge igitekerezo cyawe hanyuma dukomeze twirinde kandi twiyubaka niyo ntego yacu.